Hoza amarira, amarira, uratuzi. Tayari, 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 tumanukana no ku cyumweru, cyangwa se ari icyumweru cyacu, twitegura gusoza kino cyumweru. Ariko N Bosco hagati aho yatuzaniye umuziki mwiza cyane, indirimbo iri kwinjiza abantu mu gakiza. Yes, hari abanyamakuru benshi cyane bari kubivuga neza, bakabivuga neza bati izina N Bosco ni izina riri gushakashakwa ku mbuga nkoranyambaga zose zigiye zitandukanye. Ese waba utarandika "Isoko" by N Bosco? Jya muri YouTube channel yawe, wandike "Isoko N Bosco", urabona indirimbo yiwe, uhita uyikunda kandi ukore subscribe, comment nziza cyane, nabyo yabikunda cyane. Kandi nutayireba iki cyumweru, sinzi niba ari undi munsi uzongera kureba ngo wumve umeze neza cyane, kuko uyu munsi yakwinjiza mu cyumweru neza. Yitwa N Bosco, indirimbo yitwa "Isoko", kandi kuri channel yiwe yitwa, wabibonye, Aganz Worship TV. Rero kora subscribe urusheho kubikora neza cyane. Njye nitwa Social Jeremy, niko nitwa. Ciao ciao, icyumweru cyiza kandi kuri mwese.